Yes, mbahaye ikaze mwe mwese mukurikiye Home Golden White TV. Ese wabimenye? Niba utarabimenya, reka mbikubwire none ahangaha. Ubu ngubu mu Rwanda birashoboka ko wakwigira gukora amavuta yo kwisiga yo mu mutwe azwi nka gel. Dore amavuta meza, dore amavuta meza. Reba aya ngaya y'umuhondo, reba ino gel y'umweru idafite ibara, reba gel y'ubururu. Ariko abantu benshi basanzwe bazi gel y'ubururu, ntabwo izi ngizi baba bazizi. Iyo urimo kubyiga rero, ushobora kuba wakwishyiramo amabara agiye atandukanye bitewe n'uko ubishaka. Byoroshye rero, ubu ngubu ushobora kuba wakwigira gukora amavuta yo kwisiga ya gel yo mu mutwe. Birashoboka cyane ko wakwigira gukora amavuta yo kwisiga ya gel yo mu mutwe kandi ubyigiye mu Rwanda. Hamagara nimero za telefone urimo kureba kuri écran yawe. Ahangaha baba barimo baravanga pe. Reba, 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 reba we, reba. Iyo niyo gel, reba aho barimo barayivangira kwe. Birashoboka cyane ko wakwigira gukora amavuta yo kwisiga ya gel yo mu mutwe kandi ubyigiye mu Rwanda. Hamagara nimero za telefone urimo kureba kuri écran yawe. Golden White, iri ni rya shuri ryabaye ikimenya bose mu gutanga ubumenyi bufite ireme kandi mu gihe gito. Ese wifuza kumenya gukoresha mudasobwa, kudekarara serivisi zitandukanye nk'iz'Irembo, Rwanda Revenue Authority ndetse n'izindi? Igisubizo nta kindi, gana Home Golden White, tugufitiye abarimu b'inzobere bakugeza ku nzozi zawe. Namwe mwifuza kumenya gukora, kuvanga ndetse no gutera amarangi y'amoko yose, yaba y'amazi, amavuta n'asigwa ku mamodoka, nimutugane tubigisha gukora amavuta yo kwisiga y'amoko yose. Namwe mwifuza kumenya gukora amasabune y'amoko yose, yaba asukika, liquid soap, ayifu, powder soap n'akomeye, solid soap, ndetse na shampoo, nimutugane, amarembo arakinguye. Akarusho kandi, abiga gukora amasabune mwigira ku ruganda mukarushaho gukarishya ubumenyi. Namwe rero mwifuza gutangira bizinesi zanyu, tubigisha tukanabahugura uburyo watangira bizinesi iciriritse kandi ku gishoro gito cyane, nawe ugatangira gukirigita ifaranga. Ku bifuza kutugana, mwadusanga aho dukorera mu karere ka Kamonyi, ahazwi nko ku Masuka. Mwanaduhamagara kuri 0781918850 cyangwa 0798220338. Wow! Home Golden White, ubaye igisubizo ku Banyarwanda.